gire barahari baraharusha usanga amaze n'imyaka 20 wa murebe ukavuga utese ko amaze imyaka 20 batandukanye afite ingahe warebe ugasanga batandukanye afite 25 y'imyaka si mikeya afite 30 akazinukwa burundu kandi buryo umuntu amaze imyaka 20 ra myaka ibari myinshi barahari bazinukwa ugasanga yaririnze cyane kuko uramutse uvuze ngo zinutswa abagabo zinukwa n'ibyabo ese je wadakumwa ngo zinutswa abagabo muri go byori mukajya kuhoho kwatwika ntago ba yarabazinutswe umuntu we yarazinutswa abagabo bazinukana n'ibyabo ariko iyo kivuga ngo azinutswa abagabo n'ushaka gushaka ukajya gusambana ntago ba warabazinutswe habarahari bazinutswe bakanirinda bakanabishobora bakanabimaramo igihe hakiyekira ubwo bwe nyina akabugaburira ibyo ngibyo akabaho muri ubwo buzima ndabazi barahari kandi benshi tanga nta kibazo turavuga nasanga nta kibazo ubwo nsanga nifitiye amutezi ko yagishobora no kuba gihari ariko si ngombwa no kuba yafata ikibazo bafitanye ngo ajye no kukibwira abantu kuko ntago abara ntara baribu nta nubwo nyine nini urumva ko ibyo bintu ni byiza none se nimbara kubwira ngo nta kibazo gihari burya suko kidahari kirahari ahubwo ntago ashaka kubigira ibintu birenze nibisanzwe byabaye byarabaye kuko kuba ikibazo cyabagihari byo nticyabura ko nimba umuntu umubana murabana iyo mutandukanye hazamo ikibazo umva yuko ari we uri ugukunda umuntu ukumva yuko ari we buzima bwawe bwiteka niko sari komeye gukunda umuntu ukumva ko mu buze wapfa na makosa na makosa abantu baje bakunda bagiraho bagarukira kubera yuko ubuzima burakomeza kandi abantu baje bamenya ngo uwo wakunze si marayika yitwa umuntu ni umuntu ukubabaza ni umuntu ujya muri gereza ukamubura ni umuntu upfa urupfu rutunguranye ni umuntu uguhararukana akanaguhararukwa ni umuntu ugusegura ukuboko ejo akagusegura icyuma akakikujomba utazanciyuma Ikibese ugasaba ibintu nk'ibyo kuko buryo uwo mugabo umeze gutyo umuntu ugukunda niyo yakoreye 5 nta ma miliyoni agira iyo yakoreye 5 araza ati mugore mwiza dore ayo nabonye none se uzikubura ufite umugabo ufite amakonde ariko naha nabahuye n'uwo mugabo ufite uhembwa make ariko yazana mukagera gute mukayasangira hanyuma ndebere nka fondasiyo abasore bubakisha ingo zabo na matayo y'abagore y'abakobwa imikibuno amaguru meza mbega inyinya afite iminwa myiza afite umutwe ndakurahiye uzi ukuntu nderemburira iyo fondasiyo ntabwo ishobora kubaka iki urugo ntumenye ko ashobora kuba afite iyo taye nziza n'icyo kibuno ntakwemerere kumukora mwaba mugeze ahantu akavuga ati uraho izo njaba zawe uri kunyumvira ukajya umureba ukamwifuza kandi umureba ari umugore wawe ukamwifuza ukamubura kandi muri mwishuka imwe ibira rero ntabwo ari fondasiyo niyo mpamvu ubona ibintu byinshi bigenda bihirima nuko nta fondasiyo bigize ibintu abantu barebaho ntabwo ari byo bikwiye kurebwaho erega umukobwa akabura umurambagiza ngo kuko nta kibona agira kandi nyamara afite fondasiyo iyi nta kibona agira ko afite fondasiyo ishobora kubaka urugo ndetse afite n'amabati yo gusakara afite n'inkingi afite n'inguni z'inzu ntahafite amaso meza yarahenengeye nibyo ariko nuko manga zagukingurira ababura abagabo kubera nta kibona bafite yesu none se ubwo nimba hari ababona abagabo kubera ko hari ikibuno urumva ntaba babura nyine kuko ntacyo bafite umukobwa wamurangira nk'umuhungu utuye umukobwa ati yarize umva iyo fondasiyo ntumenye ko ashobora kwiga ukamutunga imyaka 20 atarabona akazi yibere ku kibuga cy'indege ari kuvuga ati sinzabakumbura ahantu nabateye ariko ubundi kugira bakumbure umuntu ataragukoreye ibyiza umukumbura gute yego ariko tukagaruka kuri bya ntitwavugaga niba utandukanye n'umuntu ikibi cyose mwagirirana mubohore abantu bajyaho naze mbona basura n'inzu ye ngo barebe ko agihari ese ntiyatubeshye biha mu mashare ubifata ute bundi wowe reka nkubwire biriya ni akazi k'imbura mukoro kujya gukura aho umutesi atuye ngo nimba hari ngatahari ubundi biriya hari akazi ni akimbura mukoro ni n'abantu babuze akazi aho umutesi atuye
nibura si iyo nzu ni wowe mwayikodeshaga ngo ishakire umukiriya ndeka nizere ko umeze fresh nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima imana mwese mudukurikiye barimo bihugu bitandukanye imigabane igiye itandukanye uhereye hano mu Rwanda bari mu ntara zitandukanye zigize igihugu cyacu cy'u Rwanda mujyi wa Kigali amajyepfo ibasirazuba iburengerazuba mwese tubahaye ikaze abari muri Afurika muri rusange ari muri East Africa mwumva ikinyarwanda n'abadukurikiye harimo abantu bagerageza kukiga n'abadukurikiye rukiga rurimi rw'ikinyarwanda bitewe no gukunda u Rwanda nawe tugahaye ikaze abari muri Amerika, Aziya, Australia, Oceania nabo ni umugabane byatuye bagirirwa abari bo muze kutubwira uko bimeze namwe mwese tubahaye ikaze mu mashare tuguha ikaze nawe murakoze cyane urakomeye urashima Imana yego ndakomeye nta kibazo na kimwe ufite oya ntacyo na cyo pe bisa kijugira hari igihe cyiza kimeze nka gihe umuntu udukurikiye hari igihe arava ngo gukumbura umugabo Panama musigaye numata ibibazo bitari sawa ikibazo nagize cyatangamira ariko kitagihari nicyo kurwaza abana uburwayi bukomeye ariko kuva bakira shaho sigaye numva meze neza pe urya iyo umuceri uri kuboneka ukaboneka ku gihe ukayarisha nako gafi uba mu nzu ukaryama ukishyura irondo umutekano n'ibishingwe na mituwere no ku ishuri nta bindi nagasana yabigufashamo ntibigorane cyane ntabwo nkibisengera ntibikinangora yego ikindi iyo ufitanye ubusabane n'Imana ukigirira imbaraga z'ibirayi neza umwuka wera n'ukuri nta yindi sitresse waba ufite yego Namusi ndava hano nanye usengeye se cyangwa nature ko bigiye kuba nanye ninjye sinzajya mbisengera ibyo. Ubwo se ushaka kumbwira ko usengera ibirayisha ubaye bisengeye uri umusore wowe? Ubaye mugabe noneho wasengeye. Oya ntago ndi kubikubonamo. Ntago we wasengera ibirayi. Ukubera iki se? Oya urayakorera. Abantu basengera ibirayi baba barumiwe nta n'akazi nta n'ikirakaba bafite. Ariko urakora. Kandi urahembwa. No mwana ufite urumva harayo ubika yo kuzashaka madamu kubaka inzu kagura imodoka hakavaho chapati n'ibishyimbo mu gitondo kuri musafe chapati n'ibishyimbo speciale restaurant ni buri nziza uzigurire gaze ubona wendo nayifite udusafuriya twiza turaho ubundi ujya muri alimentation ujye gushopping umuntu umwe no bizi ko njye najyaga rya brochette n'igitoki nafata ya citron iryamire ariko ubuzima bwa gisirateri ni bubi rero mu mashadene uzi kuntu hari aho ari bubi hari naho buba bwiza ibintu byose bigire icyiza cyabyo n'ikibi cyane rwose kuko bari kuvuga ngo ni bubi nushaka n'umugore uzasanga nabwo hari akandi kantu hari igisubizo uzunguka kizaza gihetse n'ikibazo cyane yego uko byagenda kose ntacyo ngo ngiye gusengera inzu n'imodoka n'umugore kuko ibirayi byose nkibisengera ariko wowe naho utabisengera oya wowe urwego rwose rwo kubisengera ahubwo ugomba kubikorera sibyo kubikorera ujye umenya kujera kuko utiri unabisengera nukora neza ukamenya no kujera neza uzabigeraho yego cyane niko bimeze hari n'abantu babisengera amazi Imana yarabibahaye abantu batazi kwakira kandi abaraye ubuginga yo iyo umuntu asengeye ibintu Imana yamuhaye ni ugusenga y'ubuginga mushe reka tuguhe ikaze ariko reka duhite tugana kuri topic y'uno munsi mbere yo kugana kuri topic mbere na mbere mushe reka nkubaze ugize gutya umugabo akakubwira ati ndi kumva nshaka gushaka umugore ona ibyo twagerageje bitari gukunda reka sigira amahoro yawe ariko ndumva nshaka gushaka umugore wabyitwara mundi reka nkubwire ikintu kiza kiriho no kumushyigikira akamushaka yego kumushyigikira akamushaka buryo nabishoboye wana mu murambagiriza ariko agize Imana akihitiramo akamurambagiza no kumushyigikira wa mutwerera wa butaha nta kindi ugomba gukora yego yego nibyo urazi se hari igihe reka nkubwire hari igihe wivumbura okay nkubona mutiene nibaze nk'ubumvuze ngo MTN
ntago nzongera kuyigurira amayinite iragatsindwa nta nubwo nzongera gukorana na ndayisibye ibaze nk'ubu ngiye mvuye muri MTN MTN bamenya ko navuyemo babimenya bitewe n'abakiriya bafite bishatse kuvuga ngo nubundi ntacyo naringize gute uri Mariya se ariko byagenda no bikanze kubwiza ukuri hari iki hari umuntu ushobora kubura mu buzima bwawe ntuhombe cyangwa ngo ufunge uwo mugabo wawe wanze kubutaha uzabantu ubuhubwo se bamenya kutana butashye kuko haba hari abo butashye cyane kandi bakanabana ubundi se yaba wiruhiriza iki cyareka nibura uwo nduvuze ati sinzamushyigikira bigahita bihagarara ariko ntibihagarara niyo Marene yabuze haza undi niyo Pare yabuze hashakwa abandi ngewe rero mba numva abantu bajye biha amahoro bareke no kwistress hari ukuntu umuntu ushaka kwanga kugurira umuntu inzoga ariko nundi ntibimuce mu kabari cyane ushaka kwanga guhahira umuntu ariko nundi agahahirwa nabandi ikintu ukora ukabona nta nyungu iri buvemo ukagikora nabi kugira ngo haha nta nyungu iri buvemo wagikoze neza se hakavamo inyungu cyangwa ntinavemo ariko gikoze neza nubwo wenda hari umuntu ugeze ambwira ngo mama shene ndamwanga si mukunda kandi ngewe na nimero yangiye kwisiba mama Sharire mfite ama nimero nange nabuze ibyiciro noneho nzajya nyabikamo ngo nkotorora abantu uri wowe urumbwira ngo uri buvemo mu nshuti zanjye usibe urasiba se menye ko wasibye kandi mfite benshi nananiwe kujera ubwo ye ni muri urwo rwego n'ubundi nutamushyigikira azashaka wakiyorohereje umutima se ubwo mpamvu nari nkwagije umugabo nanzi ko ari ikintu gikomeye kuko nubinsi biratambira ntangaje hoya erega buryo reka nkubwire ikindi hari umugabo ushobora kugusaba ngo nyemerera shake iki gisubizo ntanze nkitanze nka mama Sharirene hari abandi bagabo n'abagore batandukana bakundana bakundana yego sibyo umugabo akabura umugore bagatandukana acyumva kimukeneye kubera yasi n'umugore akabura umugabo we yumva kimushaka sibyo afite ibyo mushakira afite n'ibyo amukenereye uyu sindi bumubwire ngo asubize nkanje kuko biragoye ariko n'undi namubwira ngo niyihe amahoro asubize nkanje asabe n'umutima w'imbaraga kuko umuntu ushaka kuburuka babara biterwa n'ibihe mwagize gute mwagiranye ariko hari umuntu ubura ukaba wanajya muri intuzo kwirira inkoko n'ifiriti ukarenza ukastro gakonje ukumva urishimye kwa kuviriye mu buzima iki gisubizo we ngitanze nkanje ariko nubwo ari nkanje nundi wese iyo umuntu afashe umwanzuro wo kukureka akavuga ati ngiye muri ibi nuko uriya mwanzuro ubukwe kuwumushyigikiramo kuko undi ntacyo ukize usibye kubabaza umutima wawe yego ariko mama Shade wenda ujya wakira abantu benshi cyane wenda kugarukaho nyuma hari umuntu ujya kubwira ko wowe nakifite imyaka mitoya ntarakura cyane kubwira ko yazinutswe umugabo burundu ikitwa umugabo cyose yego yakizinutswe burundu reka nkubwire barahari baraharusha usanga amaze n'imyaka 20 wamureba ukavuga utese ko amaze imyaka 20 batandukanye afite ingahe wareba ugasanga batandukanye afite 25 imyaka si mikeya afite 30 akazinukwa burundu kandi buryo umuntu amaze imyaka 20 ra myaka ibari myinshi barahari bazinukwa ugasanga yaririnze cyane kuko uramutse uvuze ngo zinutswe abagabo zinukwa n'ibyabo ese jya wajya kumwa ngo zinutswe abagabo muri ngo byari mukajya kuhatwika ntabwo uba waba bazinutswe umuntu uba yarazinutswe abagabo bazinukana n'ibyabo ariko iyo ukivuga ngo azinutswe abagabo ntushaka gushaka ukajya gusambana ntabwo uba warabazinutswe habarahari bazinutswe bakanirinda bakanabishobora bakanabimaramo igihe hakiyakira ubwo ariho bwe nyine akabugaburira ibyo ngibyo akabaho muri ubwo buzima ndabazi barahari kandi benshi ibaze rero urwego bigeraho ku buryo uwo mubano muzinuka ku kageni ejo nandi kureba ikiganiro cyawe ndanagikunda nubwo ndi umusore uri kuvuga uti umukobwa mbo ntagare ejo ndi gusa nagiye mbyumva ntahashize uri kuvuga uti umugore wanga guhindukira umugabo ariko nakorebye mu komanda we asa njya ntabwo ndashaka ariko hari igihe numviriza cyangwa se ngatega amatwi abandi bari kuganira kurusha ubu urimo gushaka impamba
kwari inzira se yatwese inzira yatwese umva ko yongiwe ishobora kuba impamvu ishobora gutandukanya umugore n'umugabo umugore wanaguhindukira umugabo we kandi harahandi yavuye wamubwira iki ikintu namubwira bibiliya iravuga ngo umugabo atwarwa n'umugore n'umugore agatwarwa n'umugabo bishatse kuvuga ngo umugabo umubiri w'umugabo ntago ubukiruwe yafite umugore uba warabaye uwo mugore n'umubiri w'umugore yafite umugabo aba ari umubiri w'umugabo we bishatse kuvuga ngo ntuba wikontorora icyo gihe rero navuga ngo ni nkaho abakwaka iby'umubikiye abari mu nshingano ze icyo gihe rero iyo wanze kubahiriza iyo nshingano ikosa rya mbere ubukoze nukuba wishe itegeko ryivugwa kandi na Bibiliya icya kabiri nuko uba ubabaje uwo mwashakanye icya gatatu nuko ubu muteye kujya kubishakaho azajya bibona mu buryo bwihuse ye byose rero ni ingaruka bigira ingaruka ku mugabo bikagira n'ingaruka ku mugore yego okay twanyuze muri byinshi ariko twitsa cyane kuri topic yacu unyuzana muri company runaka ubanye n'umuntu abantu bose mwabanye mu buzima ariko bakagira ikibatandukanya bagakwiye kubana na butere w'uburiye reka nkubwire njya mbona abantu benshi bafite defo yo kugira ibintu bapfa bagatandukana hanyuma bikaba intandaro y'aho umwe anyuze undi akahanyuza umuriro ugasanga ntibashaka kukomeza kubana batandukana ni ibintu bitugora ntagira uho undi mwiriwe ntagira uvugisha undi uriya muntu yari mubi agashaka kumushakira ibirego ndetse n'ibibazo ariko njyewe ukuntu mbona ibintu mba ukuntu mbona ibintu nuko gutandukana kw'abantu kubaho njya mbitekereza kuri Loti na Aburahamu bira bintu bakoze ntago bibiri y'ibyanga abashumba babo ngo bagize intonganya bamaze kugira intonganya nimba ari Aburahamu wavuze atumva rero aho kugira ngo ngiyewe nawe tujye dushwana kubera abashumba bacu hitama hakunyoge nakubereye heza ubari hujye nuhitamo ruguru nge ndahita mpeta mpeta nuhitamo epfu njyewe ndahitamo ruguru bishatse kuvuga ngo kubana kw'abantu biremewe ariko no gutandukana biremewe nta bantu bazabana karamata kuko n'ubuzima bw'umuntu n'ubuzima bwa utandukana nabwo kanswe gutandukana n'umuntu njyewe mba numva abantu baramutse batandukanye hagomba kukubaho kwakira ngo twaratandukanye ubuzima bugakomeza ku mpande zose hakabaho mwiriwe hakabaho mwaramutse nimba tutagihuriye muri bwa bucuruzi ya business yanjye nawe twahimbye nimba bibaye ngombwa ko dutandukana ariko mwiriwe na mwaramutse tuyikomeze nimba mvuye mu itorero rya DPR nkajya murindi wisigara undeba nabe ngo kuko nta gisengeri wanyu muri DPR hanyuma ngo njye ndebwa neza n'abaho nagiye nasanze rero umeze nk'umuco abantu baratandukana aho umwanyuze undi akahanyuza umuriro ndetse no mu kugira ngo wenda byumvikane ugasanga abantu batangiye guhimbanira ibirego yari mubi buriya ameze gutya ateye gutya ariko mba mbona atari byo mba mbona abantu bakwiye gutandukana ubuzima bugakomeza wenda ikintu kindi navuga nko kubasenga ho kubasenga abantu bapfumunye ugasanga nta wongeye kuvugisha undi abantu bagapfuta utuntu dutandukanye kandi rwose gushwana kw'abantu ni ibintu bibaho kuko na Bibiliya yaravuze ngo izuba nugirana ikibazo na mugenzi wawe izuba ntirikarenge mukirakaye ariko urumva ko no kurakara Bibiliya irabyemera ko bijya biba yego bivuze rero ku bantu bashakanyeho tase njye nari mfite umukoresha turatandukana ariko nitige twumvikana bla bla ibintu nk'ibyo kubera ushobora gukorera umuntu ukagenda akigukeneye bigatuma uva cyangwa naguhemukiye cyangwa se naguhemukiye bigatuma nyine iyo connection icika umuntu wamubwira ngo yakire bigakunda reka nze nkubwire ibi ni ibintu bitubaho cyane tugenda dutandukana n'abo dukorera n'abo dukoresha rwose mugatandukana ku ruhande rwa bucyomba ashatse kuvuga yinyura ahantu ngo hanyuze umuriro ushingiye kuko mwatandukanye kuko ntimwagombaga no kuramana ufite n'abandi watandukanye nabo bataruye nk'ubu njye mbajije abantu natandukanye nabo kuva nabaho ni umurundo
abo twagiye dutandukana dufitanye ibibazo abo twagiye gudutandukana mu buryo bunturutseho mu buryo bubaturutseho ni benshi ariko ibyo bintu byose tugomba kubisiga ubuzima ugakomeza nimba gusuhuje mwikirize nimba umunyuzeho musuhuze ubuzima bugire gute bukomeze wimwanga mujye no kumwangisha abandi ku buryo mubona n'abantu bamuvugisha bibi kibazo uhita ubanga kuko bamuvugishije uwo ni umuco mubi utabereye abantu bafite ubumuntu cyangwa abakirisitu yego ari gihe kimwe ariko nabikoze byo kutinjirira numvise ibintu byinshi bivugwa ku muvuga butumwa ndiswa Mutesi ni Pastor Mutesi no rero cyakisha ni Mirozi kuko baravugaga bati umugabo we arwariye mu Uganda Mutesi yanze kumusura Mutesi koko nibyo cyakishije nimero z'umugabo we muvugishije ubwo nsanganye inshuti magara ya Mutesi Mhm. No ndavata abantu ziko buriya batuzanira ibintu bitandukanye nibihare. Eh, urashoboka. Eh? Abantu batuzanira ibintu bitandukanye nibihare sinzi impamvu. Muravugana usanga nta kibazo. Eh, turavugana usanga nta kibazo ubwo usanganye inshuti ya Mutesi. Oya gishobora no kuba gihari ariko si ngombwa no kuba yafata ikibazo bafitanye ngo ajye no kukibwira abantu. Kuko ntago barantara baribu nta nubwo nyine. Nini urumva ko ibyo bintu ni byiza? None se nimbara kubwira ngo nta kibazo gihari burya suko kidahari kirahari ahubwo ntago ashaka kubigira ibintu birenze nibisanzwe byabaye byarabaye kuko kuba ikibazo cyabagihari byo nticyabura ko nimba umuntu umubana murabana iyo mutandukanye hazamo ikibazo ariko nimba mwatandukanye urumva uwo nguwo rero yamenye kwiyakira no gukemura ibibazo neza ahita yerekana ko nta kibazo ibyabaye byagombaga kuba ariko wasanga wazanyira minwa yanjye ugasanga babiremye babiremye ibibazo bakabishyiraho kandi banyira ubwite nta kibazo barahanya amahoro yego nyiranya minwa na ariko abantu bose tugomba kuba bamwe bagomba kuba abantu batandukanye natwe agomba kuba ariko saho ngo nkubaze ubwo nemera zazikuye none se aga kakaba akazi shamura gashoboye Nika nyira kazi nshinzwe kabantu. Ora gashoboye cyane. Ariko nyange ntabwo nabikoze kugira ngo mbinjire cyangwa ngire ne. Yango mba makuru. Ni ukugira ngo umenye nayo utanga. Eh, menye nayo ntanga. Yes. Nuko natakiza papa Sherene. Natese ko mama Sherene ambwiye ko mu nyamuvugana nibyo koko? Eh, ni nuko nazishaka mu buryo. Yes, icyo se nyine. Ugasanga abantu baraje mama Sherene, papa Sherene kandi ugasanga wenda ari naho duhurira tukarya inkoko. Ubwo se nyine ntikiba kibahereye. Ariko rero nanone hari amuhurira atatse undi mugoromba azamo ikibazo ntabwo cyazamo ngiye mu ruhande rwanjye ntabwo cyazamo nuko abantu bazi gusoma imitima y'abantu hakonje ntabwo ikibazo cyazamo nta kibazo cyazamo na gitoya tuvuga ufite umugabo hakose ni babazwa nuko bashatse abagore wewe washatse umugabo kwa barambagiza nawe haba hari abakurambagiza ho kujya ngo ugire ikibazo nungunike nimba yarambagije yigiye kurambagiza nawe ufite abakurambagiza wahise mu ujya kugira umutima mubi se wiki nawe ugenda abakurambagiza uhite mu ariko utanga amahoro wowe numva woroshye ibibazo cyane wowe ugomba kubyoroshya Ndimeze. Mashele tugana ku musozo we iki kiganiro kigufi tugiranye. Inama waho umuntu umva ko atandukanye n'umuntu kuko bijya binabaho ukabona umudamu yambuye ubuzima, umugabo yambuye ubuzima akiyahura. Kubera mugenzi. Kubera mugenzi we. Inama waho umudamu dukurikiye izisano n'umuntu ufitanye ikibazo n'umugabo we. Umva ko wenda batandukanye. Amubuze yapfa. Atakongera ubuzima ngo bukomeze. Kuburyo ashobora gutekereza kuba yakidroga. Nawe unyamo na bamwe inzoga batari babisanganywe. Bakajya mu bimogi. Nimba ari umugabo wakunaniye bikagutera kujya gusambana utarabisanganywe. Mudukurikiye uri mu iyo kondisiyo yo kurwana n'amaranga n'ibitekerezo by'uko umuntu amugirira nabi. Wamuhikiye igitekerezo cyangwa se wamugira nama ki biriya bintu aba yarasetinze mu mutwe ni ibintu bibi biriya bitangira mu gifiyasa hanyuma nanone bigaturuka ku rukundo rwishe bumukunda hanyuma nanone ariko bigaturuka no kuta se ndavuga ngo iki noneho kuko gukunda umuntu ukumva yuko ari we uri ugukunda umuntu ukumva yuko ari we buzima bwawe bwiteka niko sari komeye gukunda umuntu ukumva ko mu buze wapfa na makosa
Eh, namakosa abantu baje bakunda bagiraho bagarukira. Kubera yuko ubuzima burakomeza. Kandi abantu baje bamenya ngo uwo wakunze si marayika yitwa umuntu. Ni umuntu ukubabaza, ni umuntu ujya muri gereza ukamubura, ni umuntu upfa urupfu rutunguranye, ni umuntu uguhararukanaga akanaguhararukwa, ni umuntu ugusegura ukuboko ejo akagusegura icyuma akakikujomba. Abantu nibakundana baje bashyira mu rugero amenya ati uwo nkunze nubwo mukunda ariko nkunze umuntu. Masha ye gisobanura cy'urukundo si icyo. Oya. Nase rwose njye gukunda umuntu mvuga ngo nimubura ndapfa. Cyabwe nta makosa. Eh, umuntu wo muri yidiniya. Umugabo wo muri iki kigeje na ugatinyuka ngo ninkubura nzapfa. Ntabwo uzapfa, uzashaka undi, uzabona undi ukunda. Reka nkubwire. Naritegereje sanga Imana yonyine nimwe ku mubumbi. Idashobora kugira ikisimbura. Iyo umuntu yakunze umuntu rero sindi rubatera amabuye. Iyo umuntu yakunze umuntu uhitamva ko nta wundi muntu kwisusa nawe cyane. Uhitamva ko noneho nta n'umuntu wakunda nkawe. Nuko urukundo rurushuka nakubi. Ariko burya baba bahari bameze nk'uwo nguwo nk'abantu igihumbi burya baba bahari. Nuko ubutarababona. Hanyuma rero ibyo bintu bibabaza umutima. Ukanashakana nawe uzi neza ko atakubabaza. Kubera amagambo meza akubwira, amasezerano aguha, ukuntu agufata ukavuga uti iyi ni marayika. Hanyuma ugahita ubeshya umutima wawe uti uyu nguyu ntazaguhinduka, ntabwo yaguhemukira. Kandi nawe akabikubwira, akakubwira atari kugira ngo nguhemukire napfa. Aho kugira ngo nkubure, njye nabura ubuzima. Ayo magambo rero y'urukundo, abantu bakanayavuga na koko ari nabyo. Ariko ya Satani idashaka ko abantu barambana. Igatera wa mutima. Kuko yagukunze cyane ariko yitwa umuntu. Yagukunze cyane ariko agukundira mu badayimoni no mu bazimu. Yagukunze cyane ariko ubutaka ariko ugukundiramo. N'isi yavumwe irimo Satani idashaka ko abantu baseka amezi abiri. Uyu rwose nta nubwo bamubeshyerega. N'ibyo bamubwira biba ari ukuri. Abayumva ruzanakomeza, abayumva bizanakomera, ariko ya si turimo na ya Satani na ba bakozi ibi. Ntibyemere, ntibyemere. Ko Satani yabona abantu barimo baraseka, araribwa. Kandi ubwo nimvuga Satani ni ba bantu bakorerwamo na Satani. Nk'uwo abantu babona ingo zibaniye neza, munagakubita agatoke ku kandi ati biriya bitwenge nzabimwambura. Ugasanga ateranyije abantu. Ugasanga ashwanishije abantu. Abantu umuntu agatungurwa no kubona mugenzi we amuhemukira. Niyo mpamvu rero nabibwira n'abantu wenda benda gushaka rwose ntakagira umuntu uvuga ngo nkubuze napfa. Iyo uvuze ngo nkubuze napfa ni hahandi nyine umuburu ukagira gute ukiyahura. Ariko ugomba kumubura ukarwana urugamba rwo kubaho utamufite. Yewe ukabishaka nk'uko umuntu abura umubyeyi ari uruhinja akarerwa n'abandi kandi agakura. Yego. Umuntu aravuka hakavukira mu biganza by'utari nyina. Agafata ibere agatangira gufata bibero ubwo abandi bafata amabere y'abamama. Ako aho kugira ngo yonke ibere ako nka bibero. Akazaba umukobwa, akazaba umukobwa mwiza n'umusore mwiza, akavamo umugabo mwiza n'umugabo mwiza atarakuriye ku ibere rya mama we. Ni nako umuntu rero iyo yagore mu cyukamubura hari ubundi buryo ukuramo urababara ukabangamirwa ariko amaherezo tu ukazabona undi mu byumva kimwe. Yego. Uko byagenda kose ariko nta muntu usa nkundi. Yes, nta muntu usa nundi. Ushobora kubona umuntu uburaho gato cyangwa urengejeho gato. Kuko ubundi ntabwo twe tuza abantu. Ashaje ko bavuga ko umugabo wa mbere nta kimurutara. Kabo ako byo mamuvuga ni ibiki? Umugabo wa mbere ko sadepa n'uwo mugabo wariwe. Pamuruta se ko banamuruta ishuri cyo n'ugase umugabo waravukiye mu mbetezi agakurira mu mbetezi no mu bivuzo. Sadepa umuntu uvuga ngo umugabo wa mbere nta kimuruta ubwo nawe nyine aba yaraguwe yahashashe. Nawe ntiwabimuhora ubwo nyine aba afite ukuntu yamubereye mwiza. Yego. Urabivuze mu kandi kati muri fiancé ari igihe umugore n'umugabo bibanira ariko igihe kikazagera umugore akabona ko hari igihe nageze kukwereka abantu aravuga ati abantu n'ubundi yari amanyurane ndabona batari baberanye. Kubera hari igihe umuntu ashobora kuba ageze muri kondisiyo runaka akabona ko mugenzi we abanye imyaka
15-15 akavuga ngo ntago twari tubiranye naribeshye agendeye kwisura ibyo bintu nokwibeshye ahubwo umuntu kuvuga ngo abantu ntibari baberanye buryo umuntu uba warakwemeye cyagihe nawe ukamwemera kiragihe cyane ku bantu bari bafite guhitamo erega ibi bintu byo kubana ni ibintu dushaka guha umurongo umwe kandi bifite imirongo myinshi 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 hari abantu baba baribaniye avuga atereka mfe kugenda mfe mfe kugenda cyo umuntu upfa kugenda ko kugurumva ekanze nkuno no nkurugero hari inzu z'ibyatsi urazibuka zimwe batwitse zitakibaho hakaba inzu z'amategura nazo urazibutse nazo urabona ko ziri gucika yego hakaba inzu y'ibati wa muturage nyine wateye imbere takiba mwitegura yatangiye kubaka ibati hakaba noneho amabati tujye tubona nibi bisenge bigezweho byiza urumva inyubako zose ntago zisa icyo kora baziraramo ibintu by'ingo rero nabyo nabigereranya n'iki nabigereranya n'aya mazu hari uwuba ku rugo kabona ko ari urugo rwa nyakatsi hari uwuba ku rugo kabona ko ari urugo rw'itegura hari uwuba ku rugo kabona ko ari ibati ryantangiye ubuzima hari n'uwuba kukabona ko ari kadastere nyine igezweho cya gisenge kigezweho hari n'uwuba kukabona ko ari etage hari n'uwuba kukabona ko ari amagorofa menshi ubwo rero ibyo bintu byubakwa muri iyi minsi by'abagore n'abagabo ngo ingo babyubakisha ibintu bitandukanye hari abubakisha ibirere hari abubakisha ibizira nyenzi bizanyenge se shaha abadukuratanye barabizi ni ibintu nyine byoroha biraho hari abubakisha imigwegwe hari abubakisha imiseke hari abubakisha ibiti n'amatafari ahiye ubwo se inzu y'ibikenyeri urashaka kuyigereranya n'itafari rihiye ibintu rero bihirima ibintu byose bisenyuka bitewe nuko byubatse yego warugurutse muri fiancée urukundo ngo bitangira uko bateretana yego ntagutesheje ushobora hari nk'ibimenyetso wagira umuntu akavuga ati niba muteretana gutya murabeshyanya bizabagendera nabi reka nze nkubwire hari ibintu abantu bareba bagashingiraho kandi bidashobora kubabera fondation nk'ibihugu umukobwa agiye nko gushaka umugabo akavuga turi urugo rwange ruzakomezwa nuko nabonye umugabo ufite imodoka iyo fondation navuga ngo yayubakishije igikenyeri kandi undi fondation ni sima n'umucanga bihagije kwere bigakora beto ibintu bikomeye cyangwa kicara akavuga ati ngiyewe ntashatse umusore wizi ntago rwose ngiyewe byavamo cyangwa kicara ati ngiyewe sinshaka gushaka umusore ufite ababyeyi cyangwa nkeneye umusore ufite ababyeyi ubundi akicara ati kandi ngiyewe we sinkunda umusore unanutse nkunda umusore w'amatuza w'ibogari akabara biremye tuvugishije ukuri iyo fondasiyo ushaka kubakisha urugo rwa nk'umukobwa usibye ko navuga ngo witwandiye ibishara n'ibikenyeri ntabwo yari fondasiyo muri fondasiyo yawe sibyo kubera ko reka nze nkubwire ukuntu atariyo njyewe nagiye nibonera ingo nyinshi umugabo afite amamodoka mu gipangu umugabo ugore watakandagiramo ariko mwakubitanira muri viri ukabona harimo icyuki ejo ndi mwakubitanira muri kaburimbo ukabona harimo ikindi cyuki umukobwa atwaye uyu munsi ntaba ari uwo twarejo ukabona umugore yamangaye yamangaye ateze imodoka baba data we ibura bintu ntibibabaje ugasanga umugabo afite icyitwa ikofi ugasanga ku makoti afite amakoti atandukanye ariko umugore we kugira ngo azabone inote y'igihumbi ibyo njyewe nabibonesheje amaso ntabwo ari byo nararuje ugasanga uko mu mashare nari gusenga ngo mana minerivare z'abana ziboneke na wa mugore niko asengera minerivare kandi afite umugabo ufite amakonti n'udukonti urumva ibyo ngibyo ntaho bihuriye ariko burya buriya uwo mukobwa avuze ati ngize imana nkabona nkabona umugabo nkunda sibyo nkabona umugabo nkunda uzicara hasi nkamubwira agahinda kanjye akanyumva twagira ikibazo mu rugo tukagikemura twembi uri kumva wenda kanagereka maze nkibonera umugabo udasamba n'utazanca inyuma mbese ugasaba ibintu nk'ibyo kuko buryo uwo mugabo umeze gutyo umuntu ugukunda niyo yakoreye bitanu nta mamiliyoni agira iyo yakoreye bitanu araza ati mugore mwiza dore ayo nabonye none se uzi kubura ufite umugabo ufite amakonti
ariko naha nabahuye no wamugabo ufite uhembwa make ariko yazana mukagera gute mukayasangira hanyuma ndebere nka fondation abasore bubakisha ingo zabo namataye y'abagore y'abakobwa imikibuno amaguru meza mbega inyinya afite iminwa myiza afite umutwe ndakurahiye uzi ukuntu nderemburira iyo fondation ntagushobora kubaka iki urugo ntumenye ko ashobora kuba afite iyo taye nziza n'icyo kibuno ntakwemerere kumukora mwaba mugeze ahantu akavuga ati uraho izo njaba zawe uri kunyumvira ukajya umureba ukamwifuza kandi umureba ari umugore wawe ukamwifuza ukamubura kandi muri mwishuka imwe ibira rero ntago ari fondation niyo mpamvu ubona ibintu byinshi bigenda bihirima bihirima nuko nta fondation bigize ibi n'abantu barebaho ntago ari byo bikwiye kurebwaho erega umukobwa akabura umurambagiza ngo kuko nta kibona agira kandi nyamara afite fondation Imaki bunagire ko afite fondation ishobora kuba ku rugo ndetse afite n'amabati yo gusakara afite n'inkingi afite n'inguni z'inzu afite amaso meza yarahenengeye nibyo ariko nuko manga zagukingurira ababura abagabo kubera nta kibuno bafite Yesu none se ubwo nimba hari ababona abagabo kubera ko hari kibuno urumva nta bababura nyine kuko ntacyo bafite umukobwa wamurangira nk'umuhungu utuye umukobwa ati yarize umva iyo fondation ntumenye ko ashobora kwiga ukamutunga imyaka 20 atarabona akazi yego ariko ashobora kuba ataranize ariko akamenya gushakisha akavuga ati reka notse ibigori ejo ndakavuga ati reka nge ndangura avoka hakazagukama ukabona ejo ndageze mateusi agakura urumva fondation ziri kubu ni hatari haraho umuntu akavuga ati fondation namenye n'amaso meza erega burya rakaze nkubwire hari n'iyo mukobwa agira twese twahenengiye kubera inzara unamutwaye nawe hashobora guhita turumbuka moda akaba manini watangiye kumugaburira ukamuporeza fondation rero abantu bari kujyana nizo zituma ibintu birimo birahirima ikindi hari abantu basize bafite umubare iyi minsi turimo y'imperuka iteye ubwoba umuntu yicara akabara umugabo akamubara akabara imitungo ye akajya gusezerana yabaza imibare y'imitungo nitumara kubana nzahita naka divorce tuzagabana yego sha akagenda agiye kugabana ubwo se uwo muntu iyo ni fondation akagenda agiye kugabana n'umugabo ibyo yashatse batari kumwe hakaba n'undi uvuga ati famiye ya madamu n'abakire basaza be bazandimbiramo nyumvira nk'iyo fondation iyo bamaze kumudimbiramo rero kuko aricyo yashakaga ahita ajya gushaka umwana umugoye ku mutima ama fondation hariho yo kubakira kunga ndashaka umwana ufite mu ndazera ye mu ndazera kandi barahari arahari arahari ngo ni umwana erega babagize n'impinja ngo ni umwana umwana cyane sawa rero ni ibibazo rero fondation ziteye ubwoba abantu bari kujyana ese umuntu koko harabona umuntu akareba ibintu bigaragara kandi njye nabwiye abantu ngo inzu idafite irangi wayibamo inzu idasize irangi wayibamo ukava mu bukode ariko si irangi ryonyine waribamo ntabwo bishoboka ushobora kuvuga ngo umugore mwiza uteye uko kose ni irangi yego ariko umugore ushobora kugufasha mu gakora umugore uhamagara akakwitaba ubwira akakumva namugereranya n'itafari namugereranya na sima namugereranya n'amakaro namugereranya n'amabati ubundi hari ibintu bibura inzu urwose ukayibamo yego noneho ndabera umuntu ushaka gufata irangi agashaka kurisimbuza itafari ntabwo bishoboka yego ariko mama shari hari ahantu ujya gucuza muri fiance yawe ariko sakumiro kari hano ngiyewe ko kubuko uri kundenganya ntago ndi buyicuze kuko nta niyo nzi nta kintu mva sinicuza mu muri fiasaye nibyo gufiasanya nge sinzi ibyo ari byo muri kumva ntabyo nenda kwicuza sinjya nicuza mu rushako ngenda nkunda kubabwira ngo ngiyewe nakoresheje ibikenyeri nakoresheje ibikenyeri kuko kugira ngo umuntu avuga ati reka nshake kugira ngo mbone aho mba nibereye ntabwo ibyo ni ibikenyeri ni ibikenyeri n'imbingo
yego noke wewe wagiye gushaka wihisha ubuzima ari cyangwa nihisha ubuzima ngira ngo mpunge ni nyakagore ruta nyagakobwa ntago rero ngenja nicuza kuko ntacyo nahombye se nari mfite iki oya rwose nta sima nigeze njyana kubaka ntayo nari mfite urumva nta matafari nta makaro ngewe narinzi ko ngiye kubabara yego narinzi ko ngiye kubabara nta kintu nta bintu nigeze ntekereza ngo mbyigeho nta bintu nigeze mpumwanya numvaga nubundi amaherezo yanjye ari gupfa kuko nubundi nari gupfa kandi kindi nta bintu nigeze nkubitana nabyo mu rushako biruta ibyo nabagama mu bukumi nta muntu wigeze anyicira ubuzima kuko nubundi ntabwo nagiraga nta muntu najya kugerekaho imizigo yanjye ngo yangiriye nabi kuko nubundi uko nari meze nari nyagupfa ni urupfu rwagiye mu rundi ariko ndashimira Kirisitu kuko bunabaye umuntu amen yego warugize uti nubundi nagenze ko nzabara hari zimwe muri karakteri wari wiziho ukavuga uti nshingiye kuri izi karakteri ndabona bitazankundira oya ahubwo ibyo nabonaga nibyo nabonaga mu bambanjirije najyaga ndeba abagabo nkabona uko babanye n'abagore babo nkabona abagore beza nkabona barahangayitse nkabona abagore beza bafite n'abagabo babo beza banasazanye bamaranye n'igihe bona nta n'ikibazo nkabona barimo baraza kuntereta cyangwa nkabona abagore b'ibizungerezi barimo bararira yewe nagenda nkavuga nti ntago ari njyewe uruta runaka na runaka ibyo kuvuga ngo ni nk'uko n'abandi bakobwa benshi babibona muri iyi minsi aje nugenda akabona ni byiza umva bahuye na tombora kuko beshi bagenda avuga ta reka mfe kugenda nyine ni byanga nange nzasubirayo kubera resulta z'ibyo babona mu bubatsi ngewe rero ibyo nabonaga ingo nabonaga niboneraga nizo zatumaga mvuga ngo ntagihari yego ariko nizo wabonaga nziza ingo nziza nabonaga ni nkeya ntazo nzi haraho nabaye nkora akazi ko mu rugo haraho nabaye nkora ni nkora ibyo nakoraga byo kudoda haraho nabaye kandi nabaye ahantu hatandukanye ibintu nahabonaga ntabyo nige ntango nziza nigeze mpabona kuko yasangaga umugabo atari mubi wasangaga umugore ari mubi ku buryo babonaga ko wowe rero atari wowe mushoramari uzanye ibintu bishyashya muri iki gihugu cy'u Rwanda njyewe nari kuba nirebye ndi mu rwego rw'abayaya muhavuga ngo ni njyewe ugiye kubarusha rero ndakurahiye yego ntabwo nari umushoramari wari wadukanye akantu k'agashya mu Rwanda wapi naravugaga nti reka njye mu bandi ntawe uzaseka na runaka byamubayeho na runaka nabonye mu miryango ugasanga harimo abo byabayeho no mu nshuti cyangwa mu bana tungana najyaga iwabo ugasanga izo bombori zirahari yego nuko barebaga ukuntu ungana ku myaka yawe n'umuyaya ukabona abagabo bari kuza kugutereta bakuze banyacyubahiro wenda n'icyo cyiciro cy'ubuyaya nari narakivuyemo ndi n'ahandi hantu heza ntangiye kuba inkumi nziza ariko ntareba nk'abagabo abagore ndodera b'abakiriya banjye abagabo ugasanga amarira ni amarira n'igihe batukaniraga kuri telefone aje gufata nk'imyenda ugasanga tukanye n'umugabo wareba ukwasa ukabona ni izuba ni ikizuba zuba ariko wakumva ibitutsi umugabo amututse cyangwa ukuntu amuhamaga n'ukuntu amwikirije akavuga ati ndabona ibintu byarakomeye umwana wawe yakugishije inama mu rushako yego yakubwira ati mama shake cyangwa mbireke yego wamugira iyo nama namugira inama yo gushaka ahubwo nkamubwira ibyangombwa azatwara mu majyambere yego nta muntu nabuze gushaka pe kuko burya gushaka ni byiza ni byiza mbese abantu babyemera batabyemera bose bazashaka kuko n'igihe umuntu avuga ati basi nibonera umwana n'igihe umuntu avuga ngira mbese ni itegeko nta muntu wabireka ngo bikunde namugira inama yo gushaka hanyuma ariko nkamubwira ibintu azazinga mu majyambere agiye yego umwana akubwiye rero ko agiranye ikibazo n'umutware ariko atifuza ko byarangira kuri wowe wamugira inama yo kuvayo nta mwana wanjye nagira inama yo kuva mu rugo oya namugira inama yo gushaka yo gushakira igisubizo ikibazo gihari yego kuko hari n'igihe ushaka igisubizo reka mbabwire ubundi kuva mu rugo n'uburyo ntabwo abantu bose bavuye mu rugo burya nanjye sinigeze nduvamo mu buzima ntabwo nigeze mva mu rugo ahubwo umugabo yarantaye ushobora ubundi urugo rwubakwa n'abantu babiri ntabwo rwubakwa n'umuntu umwe hari igihe rero wowe ushoboye kubaka
ariko muri kumwe adashoboye kubaka icyo gihe rero inama umugira ntabwo umugira inama yo kubivamo ahubwo umugira inama yo gukora icyo agomba gukora muri uwo mwanya hagasohoka igisubizo cyaturagomana cyangwa bakazenga akagenda nazinga rero ntabwo uri bujye gufata umuntu w'umugabo w'ibigango ngo umubwire ngo wigenda ntabwo bijya bishoboka biriye ahubwo ibikorwa byiza uba warakoze ni ibimubuza kugenda iyo urenze iyo arenze ku bikorwa byiza umukorera akarenga ku mbuto nziza umwerera akabirengaho akagenda abagomba kugenda yego hari ikintu ujya wicuza mu buzima bwawe mu buzima reka nkubwire ikintu nicuza nubwo ntirenganya nicuza ikintu cyatumye mfata umwanzuro wo gushaka mpubutse yego icyo wicuza yego ariko wenda sindi bubishyire mu bintu byo kwicuza ngo mvuge ngo bintwarire umwanya ngo ubuse koko ngo yandeka kusha oya kuko gushaka bifite iterambere byangejejeho nubwo byagenze uko byagenze ariko wenda navuga ngo iyo nza kubireka hanyuma ngashaka nabitekereje nabikuye kuri gahunda nabishyize muri gahunda neza ariko nanone nkashimishwa n'ukuntu nitwa mamareka se iyo nza kuba nkiri umukobwa bo bari kuvuga ngo dore cyatumye cyitorero kuba narashatse rero nabyo ndabyishimira ndabyishimira kuko nakuyemo abana batanu undi mama w'abana ndi mama w'abana batanu ndi umuntu w'umunyembaraga kuko mfite abana batanu ntabwo njya mbona umwanya wo kubyicuza sinjya nanabitekerezaho na gato kuko mu byago nagize nakuyemo ibisubizo yego hari amakosa nibura nk'atatu ujya wishinja nishinja mu buzima nagiye ngira nagiriye umugisha wo guhabwa kamere cyangwa imiterere cyangwa discipline bwa mu bantu Imana yahaye discipline ari n'abana nanjye mbamo mu buzima bwanjye bwa gikobwa cyangwa narabaye umugore nagendaga ndi umuntu wirinda wirinda ikintu kibi kandi nkaba umuntu utanga amahoro kandi n'umuntu ushaka igisubizo nta hantu nkatiye haza ikibazo cy'urugo nkifuza kugikemura nkanyita mba mu cyuho nimba ari kubana nimba ari icy'ubuzima ngahagarara mu cyuho muri make aho ngeze aha ntabwo njye nta kintu na kimwe njya nicuza cyangwa ngo mvuge ngo iyo ntaza gukora iki kuko ibintu byose nari gukora narabikoze yego njya nanabyishimira ni nabyo bintera confidence ko nta kintu njya nicuza mu buzima bwatambutse ngo iyo mbimenya nkakora kintu ibyo nagombaga gukora byose narabikoze ni nayo mpamvu muri ubu buzima njya ndwana no kugira ngo ibyo ngomba gukora mbikore kuko biranezeza iyo ntambutse mu cyiciro narakoze ibyo ngomba gukora mba numva ntacyo umutima undega bikantera no kugira kuraje yo gushaka gukora ibindi kuko kujya gushaka gukora ibindi n'ibindi utarabikoze icyo gihe biba ari byinshi kubirundira hamwe kora icyo wagombaga gukora uri umukobwa kora icyo ugomba gukora uri umugore ufite umugabo nunaterwa ukibana ukora ibyo ugomba gukora gukora icyo ugomba gukora ni ibintu byiza bigufasha kujya uva mu cyiciro nyine uhita unahabonera inyungu iyo ukoze ibyo wagombaga gukora yego ubuzima bwose wanyuzemo ubu ngubu hari imbogamizi ujya uhura nazo bitewe n'ubuzima wanyuzemo imbogamizi mpura nazo ni nk'umuntu ushobora kumfata uko ntari kuko nimba byarananiye kuba umufundi ngo mbe n'umuyedi nta muntu ushobora kubaka inzu ya kadasitere ngo avuge ati ngiye kuba umufundi abe n'umuyedi bikunde ntabwo bikunda ku nzu yose uzahasanga umufundi n'umuyedi ingaruka wenda bingiraho ni muri sosiyete aho abantu bafata nk'umuntu udashoboye kandi ngewe ubushobozi nzi ko mbufite n'umuntu wese unzi dusangira uba hafi yanjye ushobora kwegerana nanjye mu buzima dusangiye dufite ibintu duhuriraho arabizi ko ngiye mfite ubushobozi ariko ibintu byagiye bimbaho bigaragara nk'aho ndi umugore w'umunyantege nke udashoboye ariko ntabwo wajya bongeraho ko udashoboye utanashobotse yego nyine babishyiraho hari ukuntu babona udashobotse utanashoboye ariko ikintera kuraje ni uko muri njye numva nshoboye yego kuko hari n'ibindi nashoboye bigomba no kwereka abantu ko n'ubundi nari nshoboye yego tugane ku musozo rero ubuzima bwose wanyuzemo amasomo nibura
Natatu bwagusigiye ugendana nayo ubana nayo muri no mensi iyo namwe ni amasomo atatu igikomere ubana nacyo cy'ubuzima umva kitashize nano ngo ubukiri kumwe nacyo byo ngibyo no uratubwira tugeza dusoza ikiganiro ikintu cy'ambere mu bintu bitatu ingaruka nziza byasigiye mu bintu nanyuzemo ikintu cy'ambere ni uguca bugufi naho nagera mu bushorishori bungana gute guca bugufi icya kabiri kugirira neza umuntu wese ntarobanuye ku butoni iki kintu ndakitwa kugirira neza umuntu wese sindi buvuge ngo no gufata ibintu nkakorera abantu akubwo gutega amatwi abantu umuntu nimba umuntu baje kumutuka kuri kamera ngo ni igipfu jyewe siko mpita mbifata niyo mpamvu uzabona nkunda kudefanda amakosa y'abantu kuko mba ntazi cyatumye bamera gutyo icyo kintu kuba nafata umuntu ngo ni umunyabyaha uyu nguyu ngo ni umwere icyo ntigiteze kugaragara mu buzima bwanjye umuntu uwo ari we wese mufata nkundi waba mubi cyangwa waba mwiza imbere yanjye kubera ko namenye neza ko mubaje w'imitima ntiyayiringanije kandi mu ndiba y'umutima nta muntu ujya uhamenya cyane icyo rero gituma nta muntu njya ncira huite kubaho nubona kuri kamera ngo nicaranye na runaka birakureba nubona ngo nasangiye na runaka birakurora nubona yasuye namusuye birakureba kuko namenye neza ko abantu bajya bamenya ibyaha by'abantu ariko ntibamenye ibyago byabo kandi mu byago by'abantu hariho haturutse ibyaha byabo bishatse kuvuga ngo iyo tumenye ibyago by'abantu twarimo gukumira ibyago byabo ntibigereho ariko turi abantu babi ibyaha by'abantu tuzi kubigenzura ariko ibyago byabo ntitubigenzure kandi mu byago by'abantu niho haturuka ibyaha nge rero nta muntu njya nkritikaho niyo mpamvu uzabona mbaranza kuri kamera ntashaka ngo uyu muntu bamwicayeho ngo yabaye gute iyo nkurikije ukuntu abantu banyicayeho bagahagira hano baba klasa izina ryanjye kandi nzi ko izina ryanjye ari iry'icyubahiro ndetse mama Charlene ari umuntu usobanutse imbere y'Imana imuzi n'imbere y'umutima wanjye cyo ni cyaka nga cyakabiri icya gatatu byanyigishije isomo ryo kuba uwondiwe kuba uwondiwe simbe uwo ushaka kombawe simbe uw'ikinyejana gishaka komba simbe uwo abantu bashaka komba ubwo njyewe nkaba uwondiwe kuko kuba uwondiwe byangejeje aho ngera kuko mbere y'uko mbuyo narundi kandi uwo narindiwe niwe watumye ngera kandi burya nkiri wa wundi n'ubundi barakritikaga we kuba uwondiwe rero ngomba kuba uwondiwe wenda unyange wenda unkundi mu buryo bwo kuvuga mu buryo bwo kubwiriza mu buryo bw'umurongo ngenderwaho nakwemye ikintu cya gatatu ko icyo ndicyo nicyo gifite agaciro kuruta icyo abantu bashaka ko kombacyo yego igikomere rero byagusigiye ku buryo uvuga uti mbana nacyo nakugikira sinzi nimba gihari wakitubwiye yego igikomere nari kugira nakivuze ko abantu bafata uko ntari bira bintu birambabaza kugikira naragikize uburyo nagikizemo mama Charlene witwa indaya mama Charlene witwa wananiranye mama Charlene utagira urugo mama Charlene wirigo dutuburira nakakisi gikomere ariko nanone nticyabaye igikomere kuko uwo mama Charlene wanze hari abamukunda byinshi cyane urumva nari gukomereka nari gukomereka nk'abana nacyo iyo mama Charlene atagira abamukunda iyo mama Charlene atagira abamuri agira abamubwira yuko afite umumaro iyo nza kubona induru y'abantu kagusa nari kugira igikomere ndetse nkajya mjya no kunywa ibitaro ibinini bya hahandi ariko iyo mbona abantu bakomeye nkabona abantu b'abanyacyubahiro nkabona abantu basobanutse bahamagara mama Charlene ndashaka kungira inama ko mfite iyi gahunda mbigenze gute aha mpita mvuge ni burya ndi umuntu w'agaciro mu maso y'Imana no mu maso y'abantu njye nta gikomere rero nkibana nacyo nta gikomere mbana nacyo cyarakishize kuko nasanze ndi umuntu ufitiye abantu
umumaro ariko wanamugane kuki abantu bareba intege nke z'abantu cyane wenda aba witurije cyane ntago ukunda kubivugaho cyane ubwo amuguti ngwanya abantu jo ndi kureba waundi nakubwiye nashatse nimero z'umugabo we yibereye ku kibuga cy'indege ari kuvuga ati sinzabakumbura ahantu nabateri ku rundi kugira bakumbure umuntu atari gukora ibyiza umukumbura gute yego ariko tukagaruka kuri bya twavugaga niba utandukanye n'umuntu ikibi cyose mwagirirana umubohore abantu bajeho naize mbona basura n'inzu ye ngo barebe kagihari ese ntiyatubeshye biha mu mashare ubifata ute bundi wowe reka nkubwire biriya nakazi kimbura mukoro kujya gukura aho umutesa tuye ngo nimba ingatahari bundi biriya ari akazi nakimbura mukoro ni nabantu babuza akazi aho umutesa tuye nibura siyo nzu ni wowe mwayikodeshaga ngo yishakire umukiriya mutesa ho yashaka hose yahaba no burenganzira bwe ibyo bintu simba ashaka no kubivugaho se fini nakaze kimbura mukoro yego mashaye wakoze cyane mane ngumugisha nawe mane ngumugisha mane ngumugisha.